Imana ikinyemeza cyase cyakwemeza nawe ku Imana iriho iyo ntago icyambe nago z'ukuntu uri kwisi nago zinuko hageze Impinga TV tugwa ikaze mu kiganiro ikaze kandi mu bwami bw'unzu ubumwe bwa Israel ndetse dusimbuke abami ba mbere bamubanjirije yaje ari wa gatatu yitwa Salomo umuhungu wa Dawidi akazina ke kandi ni Yedidia imana yamwise inyuze mu kanwa k'umuhanuzi Natani wabisanga mu gitabo cya kabiri cya Samweli bice 12 murongo wa 25 izina Yedidia risobanura inshuti y'Imana Izina Salomo ligarukwaho cyane mu bitabo by'imyemerere bitandukanye nka Bibiliya y'Igiheburayo isezerano rya kera Korowani ndetse n'imiganizwi nka Hadith mu idini ry'Abayisilamu Umwami Salomo agaragazwa na Bibiliya nk'umuherwe ukomeye cyane w'umunyabwenge buva ku Mana ndetse nk'uwahiriwe kuva mu mabyiruka ye akaba umwami w'ubwami bwa Israel Isiraheli Talmud inyandiko z'imyemerere ya Kiyahudi zerekana Salomo nk'umwe mu bahanuzi 48 bakomeye babayeho naho Korowani imwita umuhanuzi mukuru major prophet mu idini ya Kiislam bamwita Sulaiman Salomo yayoboye igihugu cya Isirayeli ari umwami wa gatatu nyuma ya se Dawidi nawe wayoboye nyuma ya Sauli Salomo yayoboye kuva mwaka wa 970 kugeza mwaka wa 932 mbere y'ivuka rya Yesu Kristo yavukiye Yerusalemu aza no kugwayo ku myaka 80 y'ubukuru asimburwa n'umuhungu we Rehoboam utaraje kwemerwa n'igihugu cyose bikaza gutuma iki gihugu cya Isirayeli gicikamo ibice bibiri Salomo yabyawe n'umwami Dawidi n'umwami kazi Betisheba wahoze ari muka Uriya akaba yari afite abagore 700 ndetse n'inshoreke 300 Bibiliya ivuga ko Salomo yubatse urusengero rwa mbere rwa Yerusalemu hagati mu kinyejana cya 10 imbere y'ivuka rya Yesu Kristo urusengero rwatwaye hafi imyaka 20 rwubaka ndetse n'ingoro ye kandi yari afite ubwenge bwinshi ubukire ndetse n'ububasha aho yari afite uduce twinshi yategekaga kubera ingabo ze zikomeye yari afite ubwenge bwa Salomo bwarutaga ubw'abanyabwenge bose b'iburasirazuba n'aba Egiputa bose yahimbye imigani 300 n'indirimbo 450 kandi yari azi gusobanura ibiti uhereye ku myerezi Lebanon ukageza kuri Ezob imera ku mazu yari azi gusobanura inyamaswa n'ibisiga n'ibikururuka n'ifi ndetse ngo yanashoboraga kuganiriza inyamaswa mu ndimi zazo akaba yamenya icyo zitekereza bityo ngo yashoboraga kuba yabaza nka sakabaka ngo ko muri iyi minsi utameze neza kamusubiza wenda ati ndarwaye ibicurane n'ibindi nk'ibyo ngibyo ibi ngibi ni ibintu bigarukaho n'ibitabo byinshi cyane bivuga ubwenge butangaje umwami Salomoni yahawe ndetse Bibiliya yo ivuga ko abantu bajyaga bava mu mahanga bazanywe no kumva ubwenge bwa Salomo boherejwe n'abami wo mu isi yose bumvaga iby'ubwenge bwe bakabitangarira cyane maneko nyinshi zamutumwagaho ngo kuko abo bami basobanukirwe n'imbu ubwo bwenge ari karemano cyangwa ari ahandi bwavuye ubucuruzi ni kimwe mu bintu bikomeye yitayeho mu bwami bwe aho yakoranaga n'uduce nka Tiro mu buryo bwo gucuruzanya ibintu bitandukanye harimo za zahabu imiringa n'ibindi Salomo afatwa nk'umwami wagize ubukungu bwinshi mu bami bayoboye Israel bigashingirwa cyane ku rusengero yubakiye Yerusalemu mu ntangiriro y'imyaka 4 ya mbere y'ingoma Salomo niwe mwami tubwirwa na Bibiliya ko yamenyekanye kubera ubwenge bwe aho yari yarabukuye ku masengesho n'ibitambo yatambiwe iteka agasaba ubwenge Imana nayo ikabimuha uburyo atasabye mu buryo bwo kwikunda nk'ubutunzi cyangwa kumutsindira abanzi igitekerezo cyamamaye cyane cyerekana ubwenge bwe n'ubutabera yagaragazaga nk'aho abagore babiri baje bapfa umwana buri umwe avuga ku mwana w'uruhinja ruwe nuko Salomo ategeka ko uruhinja barukatamo kabiri buri umwe bakamuha igipande nyuma yo kuyoberwa mu by'ukuri nyina nyawe ibintu bibiri igaragaza ko byatumye nyina nyawe agaragara kuko yavuze ati uyu mugore namutware umwana wanjye wo kugira ngo bamukate ibyo byaje kwemeza Salomo ndetse n'abari bateraniye aho ko mu by'ukuri uwo mwana ari uwo mugore wanze ku mwana bamucamo kabiri Salomo yanditse ibitabo byinshi by'ubwenge tubona muri Bibiliya nk'imigani indirimbo za Salomo umubwiriza nyumaza no kwandika ikindi kitashyizwe muri Bibiliya cyitwa ubwenge bwa Salomo Wisdom of Solomon
nkuko tubikesha ubuga rwa Wikipedia urwo rubuga rukomeza ruvuga ko Salomo yarafite ubushobozi bwo gutegeka ibiremwa byose nkuko yari yarabishobojwe n'Imana. Ibi bikabivugwa ko n'uburyo yategetse ibiremwa all living creatures kubyinira umwamikazi w'Isheba igihe yamusuraga. Uwo mwamikazi amateka dutungira gatoki ko yakomokaga muri Ethiopia, uyu ngo yagiye mu rukundo na Salomo biratinda akaba yaraje no kumubyaraho umwana waje kuyobora ubwami bwa Aksum yitwa Menelik wa mbere, akaba nayo ntandaro y'ubukristo bwa mbere ku mugabane wa Afrika nk'uko amateka bigaragaza. Menelik wa mbere yakomeje kuyobora Aksum n'abamukomotse kugeza kuri Haile Selassie waje gukurwaho ejo bundi mu mwaka w'1974. Uyu Haile Selassie azwi kandi kugushinga iyobokamana ryitwa Rastafari Movement, akaba nayo ntandaro yo kuvuga ko Salomo ari we wavumbuye urumogi ruzwi nka marijuana, kuko bemera ibya Rastafarianism bavuga ko bakomoka kuri Salomo, bityo nk'abanyajamaika bakomoka muri Ethiopia bakaba ari abizera bakomeye b'imigenzo ya Rastafarianism, aho bazwi gukoresha marijuana cyane izwi nk'ikiyobyabwenge cy'urumogi. Byaje no kuvuga ko marijuana yasanzwe ku gituro cy'umwami Salomo, ariko ibi ntibivugwaho rumwe n'abahanga nk'uko Wikipedia ibyerekana. Ikomeza ivuga ko abashakashatsi benshi bahakana ibi, abo mu bihaye Imana bakabitera utwatsi kugira ngo bitagira ingaruka mbi ku myemerere yabo bayoboye, ndetse bakanibaza impamvu itera abo barasta kwegeka ingeso zabo zo gutumagura agatabi ku mwami ukomeye nka Salomo. Igitabo cy'abami ba mbere bice 11 havugwamo ko Salomo yaje gutembagazwa n'abagore benshi yarongoraga umusubirizo, kandi abo bagore ba Salomo ngo batumye umutima w'urarukira imana z'abanyamahanga, bituma yubakira ibigirwamana, bituma kandi Imana ihoraho imureba ijisho ribi. Nyuma y'ubwami bw'abami bwa Israel bwaje gucikamo kabiri nk'igihano cy'Uwiteka ku ngoma y'umuhungu we Rehobowamu. Abavuga rero ko Salomo yaba yarafataga kuri kariya gatabi babikomuza ku kuba nyuma y'uko kugwa kwe yaba yaratangiye gukora ibyangwa n'amaso y'Uwiteka, ikaba yaba intandaro ko yaje no gufata kuri icyo cyatsi gisindisha. Gusa ntaho Bibiliya ibigaragaza. Mwakoze cyane kubana natwe. Nge ndi Isa Noel Karinijabo. Ana ikinyemeza cyase cyakwemeza nawe ku Imana iriho. Iyo ntabwo icyambe naguze ukuntu uri kwisi naguze nuko hageze. Impinga TV.